Aba baturage baravuga ko bahaye umuyobozi w'akagari kabo amafaranga ngo azabishyurira ubwisungane mu kwivuza, none ngo barimo gutungurwa no kujya kwivuza, bagera kwa muganga bakabwirwa ko nta mitiweli batanze kandi amafaranga barayahaye umuyobozi w'akagari kabo ka Kintarure mu murenge wa Kirawa karere ka Nyabihuba azi ko yayishyuye naho ngo yarayikoreshereje mu nyungu ze bwite. Ngiye mfite ikibazo cya mitiweli natanze nyihagitifu arangije ntiyayishyuye yarayariye. Niko bimeze y'amafaranga yarayari. Yayamuhaye amafaranga ya mitiweli ubwo arayari. N'umukobwa wanjye. Yayamuhaye 600. Manyini baye kumubaza. Bakaba ngo ntibatanga ndi ngo ntayo babahaye. Mitiweli urebye aragira gucya wayimuhereza akugura ko wishyuye nka gucya wajya kuvuza nk'umwana ni wito bimenye. Duhangaye n'ikibazo mu gitifu wacu dufite. Ntago ari mwisa. Ntago mbizi yatubereye igisambo. Nyine tumuha amafaranga yo gutanga mitiweli nayo atanga. Aba baturage baravuga ko ibi birimo kubagiraho ingaruka zikomeye kubera kutagira ubwisungane mu kwivuza kandi barishyuriye igihe. Ubu ngubu umuntu yabagwajije umuntu nta gasambu nyine ubwo nawe urabyumva bakuvura mutagira kimitiwe. Hangayitse nyine n'ikibazo kuba umuntu yagera n'ikibazo ntagikemure. Ni ugupfira mu rugo. None ubwo kumva yajya kwivuza ate? Gukurikirana umuyobozi w'amafaranga akayariho. Tugomba kujya kubivuga ntabizi. Mwabidufashamo wenda niwa buse mitiweli akaza kuyibona ariko mukamuhana. Ngabo Inosani w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kintarure mu murenge wa Kirawa karere ka Nyabihu ari nawe utungwa agatoki n'abo baturage kuba bamuhaye amafaranga ngo abishyurire ubwisungane mu kwivuza ntabikure. Arahakana ibimuvugwaho akavuga ko hari igihe byatewe n'ikoranabuhanga ndetse n'ibindi bibazo yishamikiyeho. Biragorana yuko umuntu wenda none niwujanye amafaranga kugira ngo umunsi ahite apfa kuja waryo nagera agasabana na komisiyo ntizakunda. Urebye byarabayeho wenda gukererwa byinshi ariko nta muturage ufite icyo kibazo. Ku ruhare rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Bwana Ndandu Marcel aravuga ko agiye gukurikirana iki kibazo mu buryo bwihuse. Niba atayatanze atarabashije gukuraho na ni mu giturage wenda ugasanga umuturage ntashoboye kwishyura kuri telefone ntashoboye kandi nabyo akoze cyakora tumaze iminsi tunabafungurira kuri telefone kubana kwishyurira. Hari igihe umuturage asanga wenda bimugoye icya mbere ni ukwizera umuyobozi aba yamutuma akaba yamwatiwe wenda wowe kuragera ku muhanda uragera ahantu ku mu agenti. Ubwo rero niba hari abayamuhaye bikaba wenda atari yabaha bordero ngo turaza kuza kugikurikirana kandi mu buryo bwihuse. Bamwe muri abo baturage twaganiriye harimo n'abagiye barwara bajya kwivuza bakabaca amafaranga menshi kandi bari biziye kubishyura amafaranga y'ubwisungane mu kwivuza bigatuma bibabera umuzi gutoroshye kubera gucibwa amafaranga y'umurengera. Dore ko ngo iki kibazo gikunze kumvikana henshi aho aba baturage basaba inzego zibishinzwe gushaka umuti urambye w'iki kibazo. Ubu ngubu turaza gutanga ibihumbi 50 mu bitaro umuntu yarishyuye mitiweli. Gaston Irembere, BTN TV. Aha duhagaze ni mu kagari ka Bugerera mu mudugudu w'abatishoboye ho mu murenge wa Remera mu karere ka Ngoma. Uyu mudugudu duhagazemo ukaba ari umudugudu wubakiwe abatishoboye bagera ku miryango 11 yose. Aba baturage batuye muri uyu mudugudu baravuga ko nta gahunda leta n'imwe bazi uretse amazu bahawe, yaba gahunda yo guhabwa ihene cyangwa inkoko ndetse ni gahunda yo guhabwa amafaranga 200,000 ku muturage cyangwa se 100,000. Ni gahunda leta kugira ngo bazamure ubushobozi bw'umuturage. Baravuga ko ntabwo bigeze babona aho basaba leta ko nabo bakibuka bakabasha kuzamura ubuzima bwabo bakabasha no kwita ku bana babo. Aho bavuga isaha n'isaha abana babo bashobora kurwara bwaki kuko ubuzima babayeho bugoye cyane. Nta samu twari dufite. Ndasaba ubu ntuzanashaka ubushobozi kuba mwamfasha. Ubuzima bwacu bumeze nabi pe. Turya tuvuye hanze nta kintu kidutunze nta gasambu tugira nta tungo mbese ubuzima buba butugoye. Ni ukuzenguruka nyine aho twayabona tutayabona ubwo ni uko. Ubwo ubu utakubona ni ahangaha nyine ureba duhagaze. Ubwo kurya ni nyakabyizi twegize amahirwe imvura igatonyanga tukabona baduha akazi tujya gukora cya gihumbi kugira ngo tubone ko twabaho nimugoroba. Yagize amahirwe akarisanga ni ukuvuga ngo ni amahirwe nabwo ashobora kurisanga ukeneye isabune yo gukaraba kugira ngo umwana aje ku ishuri ukamubwira ko ntabyo ufite. Ubu twamaraga kumva ikibazo cy'abaturage ku murongo wa telefoni twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera Madame Ikanzayire Konsore yatumugezaho iki kibazo maze tunamubaza icyo biteguye gufasha aba baturage. Yadutangarije ko aba baturage batabibagiwe kandi ko uko bazajya bagenda baboneka ubushobozi ariko bazajya bagenda babafasha. Rero turanahagera sinabonye ko dufite inzu turi kubaka yo
Aba baturage bakaba bavuga ko inzara icyo umuntu ayiririyemo, bakaba basaba leta ko yabarengera ku inzara ngo igiye kubica. Uyu mudugudu w'abatishoboye ukaba aturwemo abana baturage guhera mu mwaka w'2020, ukaba utuye n'imiryango igera kuri 11 yose, abadamu ndetse n'abagabo. Aho bavuga ko babayeho mu buzima bubi butandukanye, aho bamwe barya rimwe ku munsi ndetse abandi bakaburara. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda. Ekareka ntabwo bumva rwose icyo bansubiza bambwira ahubwo ko bazanyicira mu rwose ngo azantabamo. Kwa hantu ni ingaruka mu bazantabamo nkaza nigengesereye nkabahungira kure ubundi nkagiraho nikinga. Aha duhagaze ni ho mu butaka bwa Muzehe Saidi, umusaza utuye mu murenge wa Rukara, avuga ko guhera mu mwaka w'2019 isambu ye yigabijwe n'insoresore zicukuramo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nabazwe nk'imparata. Mwaka w'2019 insoresore z'imparata bite ngo ni imparata zaraje zigabiza isambu yanjye, ziraza zishakamo amabuye y'agaciro, zirangiza zangiza ibintu birimo byose, zangiza ishyamba ry'inturusu ryari ririmo, yangiza n'ibindi byose ntacyo zashigaje n'imihanda yari irimo. Nkibabona naye yambaje inzego z'ubuyobozi bagiye bagerageza kuhagera ariko ntacyo byamariye, bityo mbese ntacyo byamariye pe. Harimo inzego z'umutekano nazo zarahaje, nk'abayobozi kuri polisi yarahageze, ndetse n'abandi n'abayobozi b'inzego z'ibanze hano hasi mu kagari nabo barabizi barahageze. Ekareka ntabwo bumva rwose icyo bansubiza bambwira ahubwo ko bazanyicira mu rwose ngo azantabamo. Kwa hantu ni ingaruka mu bazantabamo nkaza nigengesereye nkabahungira kure ubundi nkagiraho nikinga, bityo ariko nkaza kuko ibintu byose barabyangije birasa n'ibirimo kurangira. Uyu musaza kandi kuri ubu avuga ko akeka ko ikibazo cye gishobora kuba hari kikihishe inyuma, cyane ko ngo yashatse kukigeza mu nzego zisumbuye ubuyobozi bw'ibanze buramubuza bukamubwira ko ikibazo cye bakizi ariko n'ubundi ntacyo bagikoraho. Igikomeza kuntera agahinda kikarenga kikarushaho cyane nivukana nari nateye muri aka gakomburi y'abakanga kubona barimo n'ubu ngubu barimo gukoreramo 750 ubu nta n'imwe irimo, bazikuyemo bazimazemo. Kandi ni zira voka nziza za hasi bavuga zagiraga amafaranga zigomba kugira amafaranga, izo byararangiye ibyazo. Ikindi kintu kimbabaza rero, iyo abayobozi nko mu rwego rwo hejuru iyo baje nkajya ku murongo nkajya gutanga ikibazo, bankuraho nyine ngo ikibazo cyanjye barakizi, singira ikibazo cyacyo. Urugero natanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere w'intara y'Iburasirazuba, uriya mudamu dogiteri yaraje ageze ku kagari kacu ngiye gutanga ikibazo, arampamagara we na vice mushinzwe ubukungu bambwira ko ikibazo cyanjye bakizi kandi baza kugikemura, ubwo ndakireka kandi ntacyo bamariye duherukana ubwo ngubwo. Icyifuzo rero nuko narengerwa rwose, nuko narengerwa pe, bandengere leta kandengera kuko ndi uwa leta kandi ntanga n'imisoro, ikimbabaza no kwisamu ndayisorera kandi nta kimariye. Izi imparata zigabiza imirima y'abaturage zikayicukuramo amabuye y'agaciro, ibi babikora batabyemerewe, dore ko ubwo twageraga muri aka gace nta n'umwe wigeze yifuza kutuvugisha, ahubwo bose bahise biruka bagakuramo akabu karenge. Iki kibazo kikaba kinashimangirwa n'inzego z'ubuyobozi, dore ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge yadutangarije ko iki kibazo basanzwe bakizi ariko nanone ngo hari icyo bagenda bakora nk'inzego z'ubuyobozi, gusa nanone ngo bagashishikariza ba nyiri aya masambu gufata iya mbere mu gucungira umutekano amasambu yabo. Icyo kibazo kirazwi ariko hari n'ibigenda bikorwa tubona bigenda bitanga n'umusaruro. Nanze nicyo twagiye tuganiraho nawe kenshi kuko asanzwe afite icyangombwa cyo gukora kariyeri gucukura amabuye ayo ngayo asanzwe no gukora konkasi. Twagiye tuganira nawe kenshi rero tumusaba ko nk'umuntu ufite umutungo nawe akwiye gushyiraho uburyo bwo kurinda, noneho agatabarwa n'inzego z'ubuyobozi ariko nawe afite uburinzi buhari. Ni ibiganiro twagiye tugirana nawe kenshi, ni n'umwanzuro w'inama twagiye dukorana n'abantu bari mu bucukuzi bw'amabuye. No gukomeza rero gukorana nawe ariko iyo bigaragaye ko hari abagiyemo nabo barakurikiranwa, n'ubu dufite abo turimo gukurikirana twakuye muri icyo gice.
Uretse kuba izi imparata zangiza ibintu bitandukanye ndetse zigateza umutekano muke mu baturage, banavuga ko usanga higanjemo umubare munini w'abana bakiri bato bataye ishuri. Abana bavoma no mu mwana bavomeye amafaranga yo mu imparata ntabwo asubira ku ishuri. Ubwo ngubwo nubwo wa mukubitisha iki aragenda narwo akakwihisha akagaruka n'imyenda y'ishuri yaza akayikoranamo. Ubwo rero rwose mukwiye kuturwanaho nk'abayobozi. Mukaza mukareba izo marata barimo baratwangiriza n'abana cyane. Nitwa Umuyange Jean Baptiste, iyi ni BTN TV mu karere ka Kayonza.